tubahaye ikiganza mwebwe mwese mukunda ibiganiro bya Intsinzi TV, duhe ikiganza abari imbere mu Rwanda ndetse n'abari hanze yarwo. Twinjiye mu kiganiro cya none kigiye kutubwira ku mateka y'Ababiligi mu Rwanda kuva baza gukoloniza u Rwanda kugeza n'aka kanya. Duhaye ikaze umubyeyi akaba umushakashatsi n'umunyamateka ndetse n'umwanditsi Sanzabera Jean de Dieu, utuganirire, utubwire ibyiza byose, utubwire ibyo twirinda n'ibyo dukwiye kubumbatira. Ikaze. Urakoze cyane mushingwa w'Intsinzi TV kumpa umwanya ijambo ryo ndarihorana. Namwe ndabaramukije abakunzi ba Intsinzi TV, Imana y'u Rwanda ihorana namwe. Uyu ni wa mwanya duhuramo tugataramana u Rwanda, tukaganira ku mateka y'impitabihe ku gihugu cy'u Rwanda, tukaganira ibyamva he na njya hehe, tukishimira iby'ahazaza, tukagaya ibyahise, kuko ubugwari bw'abandi udusemburamo ubutwari, ubutwari bw'abandi bukadusemburamo ubugabo. Uyu ni wa mwanya rero dutaramana tugataramana u Rwanda. Muracyari kumwe n'umusizi Nsanzabera Jean de Dieu, intiti itekereza ingoma. Uyu munsi tugiye kuganira ku mateka y'abakoloni n'Ababiligi mu Rwanda. Ibyiza bakoreye u Rwanda ni ibihe, ibara bahasize ni irihe, ibaba bahataye ndetse ni irihe, kuko gushima ntagiye cyakugaya burya abari indyarya. Nta n'uwatinya kubivuga. Insiriri, ibiti bateye muri uru Rwanda byeze imbuto zisharira cyane, na n'ubu Banyarwanda ziracyadushaririye, kuko niyo yabaye insiriri ya Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994. Mbere yuko twinjira mu mateka y'abakoloni n'Ababiligi mu Rwanda, tubanze tumenye ngo ese ubundi Ububiligi ni igihugu bwoko ki? Igihugu cy'Ububiligi ni kimwe mu bihugu 27 bisaga biri mu mugabane w'Uburayi. Ni igihugu cyahanzwe mu myaka vuba cyane, kuko cyahanzwe mu 1830. Itegeko nshinga ryaho ritorwa mu 1831. Nuko ngo kugeza ubu ngubu Ububiligi ni igihugu kimaze imyaka igera mu 190. Ububiligi buhangwa, u Rwanda rwari rumaze imyaka 739, kuko u Rwanda rwahanzwe mu 1991. Kugeza ubu ngubu u Rwanda rufite imyaka 929. Ububiligi bufite imyaka 190. Ese ubwo wabigereranya ute? Iyo niyo sura y'ibihugu uko byari bimeze. Igihugu cy'u Rwanda n'igihugu cy'Ububiligi cyaje gukoloniza u Rwanda. Amateka y'Ububiligi agaragaza neza ko gituwe n'imiryango ibiri cyangwa se amoko abiri, Abawaro n'Abafurama. Ariko igihugu kikimara guhangwa bananiwe kumvikana uwatwara icyo gihugu. Ibihugu byari bikomeye icyo gihe byari bifite inararibonye, birimo Ubufaransa ndetse n'Ubwongereza. Ibyo byafatiye umwanzuro igihugu cy'Ububiligi bikigenera umwami w'umunyamahanga. Umwami wategetse Ububiligi, watwaye Ububiligi, bamukuye mu Budage. Kugeza amagingo aya ubwo amateka turimo kuyaganira, abami b'Ububiligi bose n'ibikomangoma bikomoka mu Budage, kugeza Ububiligi bwahangwa kuva mu 1830 kugeza amagingo aya. Ni ukuvuga ngo icyo bemeranyije ni uko umwami azajya ava muri ibyo bikomangoma by'Ubudage, ariko Abawaro n'Abafurama bumvikana yuko bagomba kujya bagabana minisiteri y'intebe, bakagenda bayisimburanaho igihe runaka, manda runaka. Ni ukuvuga ngo rero ubwo bwana bw'umucuko, ubwo bwana bw'igihenga, kubura inararibonye, kubura ubudasa, kubura ubutarutwa, nibwo Ababiligi binjanye muri aka karere baza gukoloniza u Rwanda, maze birabazonga bishyira kera, kuko inararibonye u Rwanda rwari rufite yari habanye cyane niyo Ababiligi bari bafite, kuko bari abana bavutse vuba, naho u Rwanda ari umusaza ubaye ubukombe ndetse usheshe akanguye. Mu kinyejana cya 19, ni ukuvuga ngo ahasaga muri za mu 1800, nibwo ibihugu byinshi byo mu Burayi byatangiye kwisuka muri Afurika, Aziya ndetse na Amerika bishaka ubukoloni, kubera yuko byari bikurikiye umutungo kamere, byashakaga kubyaza umusaruro. Ako kajagari binjanye muri iyo migabane niko katumye umwami w'Ububiligi witwaga Bismarck
atumiza inama ibera i Berlin yatangiye mu mpera z'umwaka w'1884 isoza mu ntango y'1885. Iyo nama nta kindi yari igamije ni uguca akajagari, guca intambara n'intugunda z'abarwaniraga ibihugu muri Afurika kugira ngo bagabane bitonze, buri gihugu gifate ibihugu kigomba gukoloniza, ikindi gifate ibindi, ubundi Afurika bayikolonize, bimeranya yuko aho bazajya bageza igihugu bazajya bagiha ubwigenge, ubundi bagasubira iwabo. Nuko inama irarema, iremezwa, Afurika iragabagabanywa nk'uko bacagagura umwenda baguze, iragabagabanywa nk'uko bagabana ikijumba, iragabagabanywa nk'uko ushobora gufata umuneke ukawugabanya abana. Afurika nuko ihura n'akaga gasa gutyo, ibura ijambo mu ruhando rw'ibindi migabane, ahubwo yuzurwamo n'abakoloni b'abanyaburayi. U Rwanda, u Burundi ndetse na Tanzania byahawe igihugu cy'Ubudage, birema icyo bita Afurika ndage y'Iburasirazuba, naho Ububiligi bwatwarwaga n'umwami witwaga Leopold wa kabiri bukolonizwa n'Ababiligi, buhabwa Kongo yari iriho muri ibyo bihe ari igihugu gitatanye, baragihuza bakita igihugu cya Kongo. Nuko rero muri ibyo bihe niko abakoloni binjiye muri aka karere, Abadage bahabwa u Rwanda, Burundi na Tanzania, Kongo ihabwa Ububiligi. Muri uko kuza muri aka karere ntabwo bagiye baza gusa. Icya mbere bagombaga kuza bitwaje ingabo zabafashaga gucecekesha abami b'ibindi bihugu, zabafashaga guhangana n'abasirikare b'ibihugu gakondo b'ibihugu. Icyo nicyo kintu cya mbere bazaga bitwaje. Ikindi cya kabiri, abakoloni bose baje basorewe n'abanyamadini, baje kwamamaza iyobokamana rishya, baje kwamamaza ivugabutumwa rijyanye n'amadini yabaga i Burayi. Abadage basesekaye muri aka karere ahasaga mu 1900, ariko Umudage wa mbere yageze mu Rwanda mu 1892, ariwe bitaga Oscar Boma, hakurikiraho witwa Von Gotzen mu 1894. Bose bari bazanywe no gutata, ariko ikibariro cya nyacyo binjiye mu Rwanda ni mu 1900. Binjirana n'abavugabutumwa b'Abakatolika, bahinjiye mu 1900 mu kwezi kwa kabiri, bashinga misiyoni yabo Isave, ndetse mu kwa 11 bayishinga Izaza. Mu 1901 barambuka bajya no gushinga misiyoni aho bita ku Nyundo. Mu 1907 hinjira itorero y'Abaprotestani b'Abaluteriyani. Iyo bavuze Abaprotestani b'Abaluteriyani nuko ngo ni idini rikomoka y'Abaprotestani, ariko rikomoka ku ryahanzwe na Martin Luther. Nuko Abadage baraza bahamya ibirindiro mu Rwanda rwa Gihanga, bemeranya n'umwami Musinga yuko bazajya basangira ibitekerezo, bakazajya bahuza, bakagabana, yuko umwami batazamukuraho, ahubwo bazajya bamufasha bakamumurongo yubaka bihugu, kugeza ubwo igihugu kibaye igisirimu bakakiremamo umusirimuko, barangiza bakagiha ubwigenge bakisubirira iwabo. Ariko ibyo ntibyateye kabiri, bigeze mu 1910 kugeza 1912, Ubudage bwari bukolonije u Rwanda ndetse n'Ububiligi bwari bukolonije Kongo, bicaye i Buruseli mu Bubiligi, biga uburyo bahana imipaka ndetse bakagabana ku buryo nta gihugu kizasagarira ikindi. Iyi mipaka dufite ubu ngubu nibwo yaremwe. U Rwanda rwari rufite kilometero kare 168,882, barahwanantura baruha kilometero kare 26,338. No kuvuga ngo barutwaye bitanu bya gatandatu, bimwe bijya muri Kongo, ibindi bijya muri Uganda, bitwaje icyo bitaga imbibi karemano. Imbibi karemano bahereyeho bakata imipaka y'u Rwanda. Mu burengerazuba hari ikiyaga cya Kivu, mu majyepfo hari uruzi rw'Akanyaru, mu burasirazuba hari Akagera, mu majyaruguru hari ibirunga bitugabanya n'igihugu cya Uganda. Uko niko imipaka y'u Rwanda yashyizweho. Ibyo nibyo Abadage bazaniye u Rwanda, kutwinjizamo iyobokamana rishya ndetse no gukata imipaka y'u Rwanda. Ntibyateye kabiri, burya Nyakibi ntarara bushyitsi. Intambara ya mbere y'isi yose yarateye itangirira i Burayi.
ariko ubwo indashyiya cyane kuko izikura umuzimu yazuye akaboze rero karakaye ibyo ababirigi binjiranye mu Rwanda byabananiye iwabo nibyo byatumye barema indi ntambara muri Afurika y'Uburasirazuba barwana n'Abadage. Bishobora kuba icyo bapfuye ari uko wenda ububirigi bwifuzaga yuko butwara u Rwanda, wenda Ubudage bukabyanga kariho buhatwara. Icyo kintu rero cyakuriye intambara itoroshye cyane yoririye ku ntambara y'isi yose yatangiriye mu bihugu by'i Burayi, nuko Abadage n'Ababirigi barwanira muri aka karere. Abadage bakimara kumva yuko Ababirigi babateye, bitabaje ingabo z'umwami Musinga z'imitwe y'ingabo itabarika, baragenda bagundagurana n'Ababirigi, ariko Abadage kuko bari bakeya byarangiye batsinzwe, nuko bamwe bicira za Dar es Salaam bisubirira iwabo barataha. Afurika ndagi y'Uburasirazuba isenyuka gutyo. Ababirigi mu 1916 nibwo batsinze intambara barwanaga n'Abadage, nuko baba bayeguriwe u Rwanda baruhabwa nk'indagizo kugira ngo barukoronize, ariko igihe nikigera bazaruhe ubwigenge. Ababirigi se binjiranye mu Rwanda iki? Nta kindi amateka tugaragariza Ababirigi binjiranye mu Rwanda inzika z'akabura rugero zuko Musinga yafashije Abadage kubarwanya, none bakaba batsinzwe, maze Musinga baragenda bamucura bufuni na buhoro, bamugaragaza agati ibihe bishyira kera. Ariko burya ngo inzovu ebyiri aho zirwaniye ibyatsi biba bigatowe. Abanyarwanda barahazaharira, umuco w'igihugu urahazaharira, igena ntekerezo ry'igihugu filozofi yaho irangirika, ibintu byose bigize umushinga wo kubaka u Rwanda bahita babifunga. Imera nk'imodoka yari yafashe umuhanda igenda, bakayipfumura amapine ikagatamira aho ngaho ikabura kigenda, umushinga wo kubaka u Rwanda urahagarara. Batangira kwinjizamo imungu nyinshi cyane ziwusenya, kugeza ubwo byakuruye jenoside yakorewe Abatutsi 94. Na n'ubu ibisigisi byayo turacyabivura. Uganire n'umusaza wavutse icyo gihe, uganire n'umuto uriho uciye akenge, bose bashobora kugutekereza amateka y'ibyo bahuriye nabyo mu bukoroni bw'Ababirigi kuva bakwinjira mu Rwanda. Duhereye umwaka ku wundi, guhera mu 1917 bari bamaze umwaka umwe bakoronije u Rwanda. Ntabwo bigeze biha akabanga, bahise bategeka umwami Musinga guca iteka rikuraho icyezamana gakondo, ibyo kubandwa no guterekera babica ubwo. Kubandwa Imana umuco w'Abanyarwanda, guterekera umuco uzirikana intwari n'abakurambere bagize umumaro mu Banyarwanda babikuraho, maze bategeka umwami Musinga guca iteka ritanga ubuzima gatozi bwa burundu kuri misiyoni Gatulika nayo yakorewe mu Rwanda, ariyo nayo yari ikomeye mu Rwanda. Ubwo ahita atanga iteka rivuga ngo buri muntu wese aha uburenganzira bwo kuyoboka idini ashaka, ubundi Abanyarwanda mukomeze mukeze amadini muhane n'Ababirigi amahoro asuma. Mu 1922 umwami Musinga bamuhate ububasha bwo kwica no gukiza. Iyo bavuze kwica no gukiza mu mateka y'u Rwanda, ntabwo ari ukwica uko ubonye cyangwa kwica uko ubishaka ngo ukize umuntu udakwiriye kubikora. Oya, icyo byashaka kuvuga ni ububasha bwose ku gihugu cy'u Rwanda n'abaturage bacyo. Yavuga bikaba, yategeka bigakomera, akaba ari ubasha gukiza umuntu, agakiza umurame, akarimbura umugome. Ibyo bintu byose barabimubujije. 1922 nibwo Musinga bamwambuye ubwo bubasha, abura amajyo, abura epfo na ruguru, abura uruvugiro. Ababirigi baramutesa cyane ku buryo yabuze uburyo bwo kubura u Rwanda nk'uko umurage wa Gihanga wabimubwiraga. Mu 1924 bakuyeho itorero ryari ishuri ndangamuco w'Abanyarwanda ryigishirizwamo ubumenyi, indangagaciro ndetse n'imyuga itandukanye, ubuvuzi, ububaji, ubuvubyi n'ibindi. Ishuri barikuraho barisimbuza amashuri ya gatigisimu abantu biyigiramo iyobokamana rya misiyoni Gatulika. Mu 1926 bakuyeho ingabo z'u Rwanda. Kugeza ubwo muri icyo gihe imitwe y'ingabo yose umwami Musinga yarafite barayisheshe, barema umutwe ukomeye cyane witwaga Indugaruga. Zari ingabo zigizwe hanini n'Abanyekongo, zarindaga abakoloni b'Ababirigi ndetse
n'umwami n'abatware b'igihugu muri ibyo bihe. Icyo gihe mu 1926 nibwo batangiye kubaka ikigo cya gisirikare cya mbere mu mateka y'u Rwanda, cyari cyubatse hariya aho bita muri Kigali. Muri uwo mwaka kandi 1926 nibwo bakuyeho ubwiru ndetse n'umuganura. Ubwiru itegeko nshinga ryabayeho mu Rwanda rwo hambere, bararihinyura, barikuraho, rihinduka umuyonga, bararisenya, rirazima burundu. Icyo gihe bafashe umutware w'abiru ndetse banagengaga umuganura witwaga Rukangirashyamba, bamucira i Burundi batazakomeza kugenga umuganura w'u Rwanda. Byarakomeje biragenda birakomera cyane, u Rwanda bagenda barwambura inkingi za mwamba, inkingi z'imwikorezi zari zurwubatse kugezwa mu 1931 baciye umwami Musinga kuko yananiranywe nabo mu mashyi no mu mudiho, bamucira i Kamembe. Babonye akomeje kuyobokwa baragenda bamucira iyo bigwa, iyo giterwa inkingi ndetse n'inkenke, aho bita Moba muri Kongo, ari naho yaguye mu 1944. Uko niko ababirigi bajunguje u Rwanda, barucura bufuni na buhoro, barwambura indangagaciro zarwo, barwambura filozofi ijyana ntekerezo zirwubaka zahanzwe na Gihanga. U Rwanda rutangira kugenda rugwabira, rugenda ruhirimanga, kugeza ubwo rwatangiye kuzima burundu, habura gato kugeza 1994 ubwo jenoside yakorewe abatutsi yabaga. Ikindi nababwira tutarenga aka gace nuko abakoloni b'ababirigi bari barangajwe imbere n'uwitwa George Morteha, niwe wakoze agashya mu mateka y'u Rwanda. Yari rezida wari uhagarariye ababirigi mu Rwanda. Icyo gihe aya mavugurura yose niwe wayashyizeho, akuraho abami b'u Rwanda, umwami w'u Rwanda mwambura ububasha, abatware bose abakuraho. Ni nawe washyizeho imiterere y'ubutegetsi bwabo, y'ubutegetsi bw'u Rwanda umeze nk'ubwo mu Bubiligi. Bwari bugizwe na sushefu, hakaza shefu, hakaza guverineri ndetse hakaza na rezida. Mu miterere y'ubutegetsi bw'u Rwanda muri ibyo bihe, umwami yabuze ububasha nkirahe, kuko nyuma y'ubutegetsi bw'ababirigi umwami yazaga ari uwa gatandatu, kuko habanzaga umwami w'Ububiligi ariwe wari mukuru muri Kongo Mbiligi n'u Rwanda n'u Burundi, hagakurikiraho minisitiri ushinzwe koloni z'ababirigi, hagakurikiraho guverineri mukuru w'u Rwanda n'u Burundi, hakaza visi guverineri wari wungirije guverineri w'u Rwanda n'u Burundi, hakaza noneho na rezida wabaga asa nkaho ariwe mukoresha w'umwami w'u Rwanda wa gatanu. Umwami w'u Rwanda yabaga ari uwa gatandatu mu ruganigarame y'ubukoloni bw'ababirigi. Urumva igitekerezo byose byacaga mu bantu batanu kugira ngo bigere kuri umwami w'u Rwanda, byabaga byarangije gufatirwa umwanzuro. Uburyo byose babimugezagaho, bamaje gufata umwanzuro bamubwira ngo shyira mu bikorwa ibi n'ibi. Ariko kuko abanyarwanda ntituba cyoro, umwami Musinga agundaguranye n'ababirigi ibihe bishyira kera. Buriya nitugera amateka y'ingoma y'umwami w'ababirigi ndetse n'umwami w'u Rwanda tuzabiganiraho cyane, tubabwire tuti imyitwarire y'umwami Musinga ku ngoma y'Abadage, imyitwarire y'umwami Musinga ku ngoma y'ababirigi, tuzabiganiraho kugira ngo tumenye uburyo yahuye n'akaga mu bihe by'ingoma ye. Umwami Musinga bakimara kumuca mu 1931 bamusimbuje umuhungu we Rudahigwa. Icyo gihe afata izina ry'ubwami rya Mutara azungura se, ariko uko biri kose yakomeje kugundagurana n'ababirigi, kuko nawe bamushyizeho bazi yuko ubwo bamutoje bakamwigisha ingengabitekerezo z'u Rwanda, z'umuco w'abanyarwanda n'ubwami bw'u Rwanda, azabireka akayobora abakoloni. Ariko nawe mu mizo ya mbere yabatwaye gahoro, kuko mu 1932 nibwo imiryango migari y'abanyarwanda bayikuyeho, imiterere gakondo y'uburyo abanyarwanda borotse bayiciyeho. Ni nabwo bwa mbere mu mateka y'u Rwanda hasohotse irangamuntu iri mu bwoko bitaga ibuku, ari byo mu Kinyarwanda bita igitabo. Cyari kirimo ubwoko mpimbano bw'abahutu, abatwa n'abatutsi. Ubuhutu, butwa n'ubututsi babuhinduriye icyerekezo. Cyari
icyiciro abanyarwanda bibonamo igihugu nk'uko twabiganiriye inkomoko y'ubututwa n'ubututsi rwa rubuga rw'ipiganiro mu mitekerereze yubaka igihugu, mu mitekerereze y'ubukungu, mu mitekerereze ya politike y'igihugu, ahantu abantu bigiraga bagatorezwa kuyobora igihugu no kuba abambari w'umushinga wo kubaka u Rwanda. Ababiligi bo baraza barabideviya babihindura icyerekezo, babyita yuko ari ubwoko bw'abanyarwanda, kandi twari dufite amoko, dufite imiryango migari 26, harimo abasinga, abanyiginya, abazigaba n'indi. Icyo gihe iyo umuryango nyarwanda, umuryango wari wose usenyeye inkomoko, ugasenya inzego z'iyoboka ryabyo, burya uba uwangije. Icyo gihe umuntu yayobewe ubuvandimwe afitanye n'undi, ahubwo batangira guca ibico byo gucura bufuni na buhoro, byo kuzajya biba inzangano, kuko isano abantu babaga bafitanye yatangiye kuyoyoka. Umusinga, isano y'umusinga n'umuzigaba yahise yoyoka, isano y'umwungura n'umusita irabura, isano y'umwega n'umunyiginya itangira kuyoyoka, bitewe n'uko icyerekezo ndetse n'inzego z'imyororokere y'abanyarwanda byari bimaze kuzima. Ibyo byose Rudahigwa bimukoreye mu maso, ariko bitwara gahoro gahoro. Bigeze mu 1943 umwami Rudahigwa arabatizwa. Nta kindi yabikoreye, kwari ukugira ngo yereke ababiligi yuko bari kumwe, nawe agenda biga gahoro gahoro, abogera urunono kugeza ubwo azabasaba ubwigenge bw'u Rwanda, bakabumuha batamugoye, kuko nawe ntabwo yigeze agorana nabo. Ariko ntacyo byatanze, kuko bigeze mu 1949 Rudahigwa yabonye yuko atagishoboye kugendana nabo, atangira gukuraho bimwe byinshi bari baratangiye gushyira mu Rwanda. Muri icyo gihe nibwo yaciye ikiboko. Ikiboko zari inkoni zakubitwaga umuntu wanze imirimo y'agahato y'abakoloni. Mu 1953 Rudahigwa aca iteka rikuraho ubuhake. Mu mateka y'u Rwanda, ubuhake bwari akazi umunyarwanda akora agahembwa inka cyangwa se ibindi bintu byaterwaga n'ibyo ushaka ubuhake yumvikanye na shebuja. Ariko muri icyo gihe cy'abazungu ubuhake bwari bumaze kuba bubi, kuko binjijemo izindi ngeso zitari nziza, maze Rudahigwa abonye yuko butajyanye n'igihe aba abuciye gutyo. Mu 1957 nibwo Rudahigwa yafashe gahunda yo kugira ngo ajye kureba uburyo yakorana n'andi mahanga, yagirana ubutwererane n'umubano n'Abanyamerika. Ariko ababiligi babibonye gutyo baramwivugana. Rudahigwa atanga amanzaganya, azungurwa ku ngoma n'umuhungu we, nako na murumuna we witwaga Kigeli Ndahindurwa, nawe watwaye igihe kitarenga umwaka, maze ingoma ya cyami bayibirindura muri ubwo buryo. Ikintu gikomeye amateka y'u Rwanda adashobora kuzibagirwa ni uburyo abakoloni b'ababiligi, cyane cyane abanyamadini, binjije amacakubiri ashingiye ku moko mu Rwanda. Amacakubiri ababiligi binjije mu Rwanda yaje mu bice bibiri. Uwabanje bwa mbere ni uwitwa Musenyeri Leo Classe. Musenyeri Paul Leo Classe yari umusenyeri wihaye Imana ukomoka mu gihugu cy'Ubufaransa. Niwe wazunguye witwaga Musenyeri Hiriti, winjije Kiliziya Gatolika mu Rwanda, amuzungura mu 1922, maze nawe atangira kugira ijambo muyobozi n'imiyoborere y'u Rwanda. Muri icyo gihe yaravuze ati, abatutsi bazi ubwenge, reka tubaho ubutware, tubaha amahoko, tubashyire mu mashuri bige, bazadufashe gutegeka uru Rwanda. Icyo kintu cyatumye abana b'abatutsi benshi b'abatware babashyira mu mashuri bariga, kugira ngo bazayobore u Rwanda bafatanyije n'ababiligi. Begeze ahasaga mu 1945 Musenyeri Leo Classe amajije gupfa, yasimbuwe n'uwitwa De Primoz, nawe aza kugera igihe arasezera aratanga avaho, asimburwa n'uwitwa André Perode. André Perode we yaje ahindura imyumvire ya Musenyeri Leo Classe, abwira abitwaga Abahutu ati, buriya nta kindi cyabaye, abatutsi barabakolonije, barabakandamije,
nta wundi mwanzi mufite muri uru Rwanda usibye umututsi. Abarahinduye noneho abahutu abariho ashyira kwibere, ariko mbere yuko bashyira kwibere yabanje kwerekana yuko abatutsi ari bo banzi wabo. Nuko rero mu Rwanda atangira imivurungano gutyo ishingiye ku moko mpangano y'abatwa n'abatutsi, ariko byose bigijwemo n'abakoloni, cyane cyane abayobozi b'idini Gatulika muri ibyo bihe. Musenyeri Karasi yaje akuza abatutsi abashyira ku ibere ngo bamenye ubwenge bazamufashe gutwara u Rwanda. Haje Perode we aza yigize umucamanza, yigize umwambari, yigize umuvugizi w'abahutu, nawe avuga ati do bariya nibo bakandamije, nibo bakoloni b'ibihe byose, naho twebwe abanyaburayi turarengana, niyo mpamvu mugomba kureba uburyo mwabigobotora. Icyo kintu cy'amacakubiri yinjijwe n'abo bakoloni, cyane cyane n'abanyamadini, nibyo byabaye insiriri yagejeje u Rwanda kuri jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Nuko 59 Rudahigwa amaje gutanga, abazungu bari biteguye yuko u Rwanda bagiye kuruka burundu, kuko Rudahigwa ntabwo yarabyaye, kandi muri stati z'abami b'u Rwanda umwami yazungurwaga n'umuhungu we. Mu gihe bari mu kwambambaranya bibwira yuko ubutegetsi none bagiye kufata burundu, nibwo abanyarwanda bahise bimika Kigeli Ndahindurwa. Kigeli Ndahindurwa aba umwami uzungura mukuru we Rudahigwa. Ababiligi babibonye bati umwami arongera arimitswe, bati noneho turabigenza gute? Niko kuzamura babahutu bari baragize barateranyije n'abatutsi, babaha ijambo, bakurura imivurungano yo kurema icyo bitaga impinduramatwara yo mu 59, ariyo yabayemo kwirukana ingoma ya cyami, binjiza repubulika muri ubwo buryo. Abateka tugaragariza yuko guverinoma ya mbere yabayeho mu Rwanda yashyizwe mu 1960, yari yobowe na Mbonyumutwa Dominiko. Kimwe cya kabiri yagizwe n'abantu 28, 14 bari abanyarwanda, 14 ari ababiligi. Akantu benshi batari bamenye, ababiligi bakimara guteza akaduruvayo n'izo mvururu z'impinduramatwara 59, bumvikanye nabo bahaye ubuyobozi. Abo bari bahaye ubuyobozi ahanini bari bagizwe n'ishyaka rya Primo Hutu, barabwira bati abatutsi tubirukanye mu gihugu kuko nibo bari babangamiye, none ubwo abangamiye rero twebwe tugiye kuba ubwoko bubasimbura. Nukuvuga ngo kugira ngo u Rwanda ruyoborwe neza, u Rwanda babirigi barwibonemo, nuko ubwo amoko yagombaga gusigara 3 ari abahutu, abatwa n'ababirigi. Niyo amasezerano bagiranye, ari nacyo cyatumye guverinoma ya mbere yabaye mu Rwanda yari irimo ababirigi 14 n'abanyarwanda 14. N'ikimenyimenyi mu 1987 ubwo u Rwanda rwizihizaga imyaka 25 rubonye ubwigenge, Habyarimana yahamagaye umwe mu babaye muri guverinoma y'u Rwanda w'umubirigi ati ngwino dufashe kwizihiza ubwigenge imyaka 25. Umubirigi aramubwira ati ntabwo nshobora kuza mu Rwanda kuko ibyo twasezeranye ntimwabyubahirije. Ibyo basezeranye saho murabizi, nuko basezeranye yuko ababirigi bagomba kuba ubwoko bwa gatatu busimbura abatutsi, none bakaba barabangiye kuko usibye guverinoma ya mbere babayemo ku bwa Mbonyumutwa, ariko muri guverinoma ya Kayibanda bose barabirukanye ntibongera kugaruka mu buyobozi bw'u Rwanda. Izo nzika rero nizo ababirigi bari bagifite, banga gufasha u Rwanda kuza kwizihiza umunsi mukuru w'ubwigenge w'imyaka 25 mu 1987. Ibyo rero niyo mateka y'ababirigi mu Rwanda. Hari byinshi cyokora bakoze mu Rwanda tutabura kuvuga, byabaye umusingi mutoya u Rwanda rwahereyeho rwiyubaka. Mu 1929 nibwo ishuri rya mbere ryisumbuye ryubatswe mu Rwanda yitwaga Groupe Scolaire de la Charité, kuko ryubatswe n'abafurere b'abashariti cyangwa se abafurere b'Anyarukundo, ryubatswe hariya mu ntara y'Amajyepfo i Huye. Icyo gihe hitwaga Asidirida, ryubakwa bahitaga ngo ni mu bashariti. Iryo shuri ryuzuye mu 1932, ritahwa n'ibikomangoma by'ababirigi, harimo witwa Asidirida, ari nawe bitiriye kariya karere hari muri teritwari ya Asidirida. Teritwari muri icyo gihe ni nka prefegitura yo muri ibi bihe. Niryo shuri rya mbere rikomeye
baritoje iryo shuri kuzajya ryigishirizwamo abana bakomeye bazaba abakarani b'abategetsi. Iyo bavuze abakarani b'abategetsi ni abantu bazajya bafasha abayobozi kuyobora icyo gihe, bakavamo abatware, bakavamo abanyamabanga b'abatware babaga barashizweho n'ubuyobozi gakondo bw'u Rwanda. Ibyo byatumye iryo shuri ryigamo ibikomerezwa by'abanyarwanda ndetse n'abandi b'Ababiligi bifuzaga yuko babasha kuyobora muri uru Rwanda. Ikindi Ababiligi bakoze mu Rwanda mu 1930 nibwo bakoze umuhanda wa mbere w'ibitaka. Wari umuhanda uva hariya aho bita muri Izari Rubona ukagera ku Kanyaru. Ni wonyine bakoze muri uwo mwaka wa 1930. Nabwo bazanye ikigo cy'ubushakashatsi mu buhinzi n'ubworozi cyitwaga Mineyac, nako cyitwaga INEAC. INEAC ni Institut National de Recherche Scientifique du Congo. Nuko ngo cyari ikigo cy'ishami rya Congo, kuko burya Congo niyo yari nkuru, ibindi bigo byose bashinze mu Rwanda no mu Burundi byabaga ari amashami y'icyo kigo. Icyo kigo rero kikomeye cy'ubushakashatsi mu buhinzi n'ubworozi cyabagaho bita Yangambi muri Gisangani muri Congo. 1930 nibwo bazanye ishami ryaho mu Rwanda cyitwaga INEAC. Ubwo mu 1930 nibwo bagishinze hano mu Rwanda, kigira icyicaro cyacyo hariya i Rubona mu karere ka Huye. Muri ibyo bihe nabwo bakoze umuhanda wa mbere w'ibitaka uva hariya i Rubona ukagera ku Kanyaru, byabafashaga guhuza u Rwanda ndetse n'u Burundi. Mu 1935 nibwo batangiye kwinjiza ibihingwa bishya n'amatungo mashya mu Rwanda. Muri ibyo bihe nibwo hinjiye imyumbati, maze hatangira imirimo y'agahato ndetse n'icyo bitaga shiku yo guhinga iyo myumbati kugira ngo ibashe kubafasha kurwanya inzara ndetse n'ibihingwa ngandurarugo byo muri ibyo bihe. Ni nabwo hinjiye amatungo y'inka z'inzungu. Icyo gihe hinjiye za Jerise, hinjiye za Bonsumara ndetse na za Firizone, haninjira inkwavu ndetse n'ingurube. Ayo matungo nibwo yinjiye mu Rwanda. Mu gihe mu Rwanda twagiraga amatungo agera muri 5 ahanganywe n'u Rwanda, arimo inka, arimo ihene, arimo intama, inkoko n'inzuki. Muri ibyo bihe mu 1935 nibwo bazanye ingurube, bazana inkwavu ndetse n'inka za kizungu. Ni muri icyo gihe nabwo hinjiye imyumbati ndetse n'ibihingwa bya soya mu mateka y'u Rwanda. Byarakomeje mu 1955 nibwo igihingwa cyitwa icyayi cyinjiye mu Rwanda. Ikawa yo yatangiye guterwa mu Rwanda mu 1927 kuko niyo yaje mbere, ariko amateka akaba tugaragariza yuko abamisiyoneri ba mbere binjiye mu Rwanda mu 1903 b'abapadiri aribo batangiye kuzizana, ariko bakazitera ku ngo yaho zabaga, yaho babaga, bakazajya bazisekura bakazinyweramo icyayi. Gusa mu 1927 nibwo yatangiye kuba kwamamazwa mu Rwanda hose, maze batera ikawa yamamara gutyo mu gihugu cy'u Rwanda. Ikintu Ababiligi bakoze kitari cyiza nuko bazahaje uburezi bw'u Rwanda. Usibye amashuri ya za seminari, amashuri yigisha gatigisimu, amashuri yigisha abapadiri, niyo bashinze ku bwinshi. Kugeza mu 1950 ishuri ryisumbuye ryari mu Rwanda ryari ririya ry'abashariti ryonyine, maze Rudahigwa mu 1949 agira amahirwe ajya gusura mu Bubiligi. Ahagarukira abaza ati, kuki mudateza imbere uburezi mu Rwanda kandi mu by'ukuri iwanyu bwarateye imbere, mufite amashuri yisumbuye n'abanza ndetse mukagira na za kaminuza? Icyo gihe nibwo Ababiligi bihwituye, kuko burya mu mateka y'u Rwanda uramutse ukoze ubushakashatsi, menshi mu mashuri ya segonderi yashinzwe mu Rwanda yashinzwe nyuma y'1950. Ubwo Rudahigwa yavaga mu Bubiligi akaza agakambana abazungu cyane b'Ababiligi ati, kuki burezi, kuki mudateza u Rwanda imbere mu burezi? Icyo gihe nibwo hashinzwe amashuri menshi, ndetse Rudahigwa anashyiraho ikigega yise for Mutara, ikigega cyitiriwe Mutara Rudahigwa cyari gishinzwe guteza imbere uburezi. Icyo gihe ni nabwo yahereye
ku bayisilamu abashingira ishuri ribanza rikomeye cyane ryaho bita ku Ntwari mu murenge wa Rwezamenyo mu karere ka Nyarugenge. Rero ryashinzwe mu 1953 kubw'impano Rudahigwa yahaye abasilamu bitewe n'uko bo nta mashuri bagiraga mu Rwanda, niwe yahereyeho yubaka iryo shuri kugira ngo abashe guteza imbere uburezi mu Rwanda. Muri ibyo bihe ni nabwo umunyarwanda wa mbere witwa Kagame Alex yagiye kwiga mu Bubiligi, aragenda agiye ku itike ya Rudahigwa kugira ngo arusheho gukaza uburezi bw'u Rwanda. Benshi bahabwa buruse kubera icyo kigega cya Mutara kugira ngo babashe guteza imbere uburezi mu mateka y'u Rwanda. Ababiligi wavuga ibyabo bwakwira bugake, ariko se mu by'ukuri twabavugaho iki? Baca umugani mu Kinyarwanda ngo nta mwana usya aravoma. Ababiligi mu bigaragara babaye nk'umwana w'imyaka 9 wavuye uyu mukecuru w'imyaka 80, kuko ibyo bakoreye mu Rwanda bigaragara yuko batari bafite ubunararibonye mu gutwara igihugu cyari kimaze imyaka 739 bo bari bakivuka uwo munsi. Ese aho murabyumva? Nicyo cyatumye ibyo bari bafite mu Burayi iwabo by'abawaro n'abafurama bahora bagundagurana ari nabyo bazanye mu Rwanda. Barareba bati imiryango migari 26 amoko y'abanyarwanda 26 kuyayobora byatubana uruhuri tutabasha gucunga, niko kubihinira bugufi batireka tureme dufatiye ku byiciro by'ubudehe, ibyiciro by'imyumvire yo gutwara igihugu y'abahutu n'abatutsi baremamo ubwoko bati bira bizatworohera. Nyamara ese koko byaraboroheye bayobya igihugu barakizengereza bagicura bufuni na buhoro. Nibwo mu 1990 ingabo za RPF Inkotanyi zangajwe imbere na nyakubahwa Perezida Paul Kagame zafashe uruhembe rw'umuheto kugira ngo zibashe kugundagurana n'amacakubiri n'inzangano zabibwa igihe kirekire n'abakoloni b'Ababiligi. Icyo gihe nibwo bahagaritse jenoside yakorewe abatutsi babohora u Rwanda. None turuganjemo dufite ijambo, turishimye kuko dufite amahoro, dufite igihugu, inzangano z'amatiku zabaye gitabwa ubungubu zabaye amateka. Muri make ayo niyo mateka y'Ababiligi mu gihugu cyacu. Nta mwana usya aravoma, kuko ibyo bari bafite n'ibyo baduhaye nta nararibonye bari bafite mu kubaka ibihugu byabo. Niyo mpamvu nta nicyo natwe batumariye ngo bubake u Rwanda. Nabo ubwabo babayeho bigoranye no kwiyobora birabananira kugeza ubwo babahaye umwami w'umunyamahanga. Niyo mpamvu uburezi bwabo utari bushinze imizi, niyo mpamvu ntabwo baduhaye. Turamutse turebye mu bihugu byakolonijwe n'ibindi bihugu nk'Ubwongereza, kaminuza nyinshi zashinzwe mu 1900 twebwe ishingwa mu 1963, nabwo idafashije idashinze imizi, ku buryo u Rwanda rwagize ikibazo cyo kubura abanyabwenge barukorera kubera yuko nta mashuri yari ahari, n'ayari ahari abenshi babuzwa kwiga bitewe na bya bindi by'irondakoko n'irondakarere by'ibisigisigi Ababiligi basize mu Rwanda. Mu by'ukuri uko bigaragara basohokeye ku karubanda baratubwira ngo baduhaye ubwigenge, barangije binjirira mu cyanzu baragaruka. Ese bagarukanye iki? Bere by'ubukoloni abazungu batuzaniye mu Rwanda bwasigaye buri mu madini, busigara buri mu muco binjije mu bihugu nk'indimi, ku buryo ubona ndetse na volontarisme, ibintu by'ubukorerabushake, ku buryo ubona n'ubundi ubukoloni tudahagurukiye ngo tuburwanye byaba bikiri ikibazo, kuko n'ubundi ntabwo bigeze badukunda ngo baduhe uburenganzira busesuye bwo kubaka u Rwanda nk'igihugu twagabiwe. Ngaho rero ibibazo ni ibyanyu, umwanya ni uwanyu, ubundi tubasubize ku mateka y'ubukoloni bw'Ababiligi mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'ubw'Abadage. Ngaje haje u Rwanda rukabwambura gakondo nkuru yo kubaka igihugu tuje iteka amahoro asuma n'ubukungu nziragihombo. Ikintu wari usorejeho uti bazanye n'iby'ubukorerabushake, cyangwa se ibyo bazanye by'ubukorerabushake biracyari mu ngaruka. Icyo nasobanura mu by'ukuri mu 1962 nibwo bagaragaje ko u Rwanda baruhaye ubwigenge.
basohoka ku karubanda tubareba bati turagiye. Ariko mu by'ukuri nubwo basohokeye ku irembo tukababona, bageze aho binjirira mu cyanzu, kuko n'ubundi ibisigisigi byabo byakomeje kuba mu Rwanda. Icyambere ubukoroni bwasize amadini yashingiye iwabo, n'ubundi yakomeje kwinjirirwamo n'ubukoroni buzahaza u Rwanda. Ikindi cya kabiri, imishinga boherezaga mu Rwanda bakayifasha, kenshi bayoherezaga bene wabo bakayiyobora, cyangwa se n'amafaranga bakayohereza bo kuyakoresha. Icyo gihe nabwo ubukoroni bwabo bukomeza gukoroniza u Rwanda, gutyo ku buryo kwifatira ibyemezo mu mishinga imwe n'imwe byananiraga no mu buyobozi bw'u Rwanda. Icya gatatu, indimi. Ururimi rw'ikinyarwanda na n'ubu ruracyazaharira, kubera ko bazanye indimi z'icyongereza n'igifaransa kugira ngo zibe arizo ndimi zigishwa mu Rwanda. Ikinyarwanda gikomeza kuhazaharira, na n'ubu kiracyafite ibisigisigi by'ibisebe byasizwe n'abakoroni. Batwohereje ikintu kimeze nka volontarisme cyangwa se ubukorerabushake. Bohereza abakorerabushake, nyamara ari abantu baje kuneka kugira ngo barebe uburyo bazahenentura u Rwanda, babashe kuruvangira mu mitegekere yabyo. Ibyo bintu we byakomeje gukora kuva u Rwanda rwabona ubwigenge kugeza kuri jenoside yakorewe Abatutsi, byose byari bikigira uruhare mu kuzahaza u Rwanda. Byitwa ngo abakoroni baragiye bagenda ku karubanda tubareba, ariko bakomeje bahindura icyo bitaga ubukoroni, bazana icyo bitaga mpatsibihugu. Mpatsibihugu rero niyo yajengereje Afurika, n'u Rwanda narwo rurimo. Ese ibijyanye n'indimi ntibishobora kuba bifite pourcentage cyangwa se uruhande rw'uko bashakaga ko twaguka hejuru y'ururimi gakondo tukamenya izindi? Ibanga ririmo ryerekana ko byagize ikibazo ni irihe, cyangwa byari kugenda bite kugira ngo bitugirire akamaro? Icyo ubundi ikintu cya mbere kanguhe, usibye u Rwanda dufite umurage ukomeye kugundagurana ngo uhirike byabagoye, ariko mu bindi bihugu barabishoboye. Urugero nko muri za Zambia, za Mozambique n'ibindi bihugu, hari nk'ibihugu byakoronijwe n'Abaportugal, kugeza na n'ubu ururimi rwabo gakondo rwazimye, bavuga ikinyaportugal. None se n'u Rwanda nuko barushakaga, usibye ko rwabananiye, kuko igihugu cyari igihugu cyubakitse, u Rwanda rwa igihugu cyubakitse gishinze imizi. Ari nayo mpamvu ubona twagurandaguranye nabo, na n'ubu tukiri kumwe, nuko twari dufite imbaraga kandi batari bafite intege, baracecetse. Ni ukuvuga ngo rero yes, ni byiza kwiga indimi z'amahanga, byari byiza kugira ngo ubashe gukomunikana n'ibindi bihugu no koroshya ububanyi n'amahanga bikunde, ariko intego yabo ntabwo yari iyo yo gucecekesha umuco gakondo urimo n'ururimi, indimi zabo, imyumvire yabo, imiterere yabo ikiganza. Kandi mu by'ukuri niyo by'igihe Ububiligi bwaje gukoroniza u Rwanda bwari bumaze imyaka 87, nta kintu bari bafite ku buryo bari kuza kwigisha mu Rwanda. Nta nkingi zamwa, muri make Ububiligi nta muco bwari bufite bwari kuza gutoza mu Rwanda. Nta mutekano bari bafite, nta politiki y'ububanyi n'amahanga, nta politiki y'ubuhinzi n'ubwo. Muri make binjiye ari guhuzagurika ngo basahure aka karere, kuko mu by'ukuri nabo bari batarashinga imizi, bumve yuko bafite imirongo migari yubaka igihugu ku buryo basangiza n'abandi. Muri make ni uko imiterere yabo yari iteye muri aka karere. Hari igihe umuntu akugirira nabi, reka ne guheraho. Ni iki Ababiligi bubatse bazanye mu gihe cyabo, ku mpamvu wenda nziza cyangwa mbi, ariko magingo aya kikaba gifitiye akamaro igihugu? Ababiligi hari ibintu bigera muri, bazanye iterambere ry'ubuhinzi n'ubworozi. Ibyo ni byo bintu bibiri twavuga yuko bazanye, ariko nabwo babizanye mu kigero gito, kuko ubuhanga busesuye muri byo ntabwo babuzanye byuzuye. Hari igitabo nanditse cyitwa ngo Indatwa yogeye i Rwanda, nandika amateka y'ikigo cy'ubushakashatsi cya Izari mu gihugu cy'u Rwanda, ngaragaza uburyo cyaje n'uburyo cyagiye gihinduka. Amakuru nabashije gucukumbura yanyerekaga ko ubushakashatsi bwose bujyanye n'ubworozi n'ubuhinzi Ababiligi babukoraga nijoro, kugira ngo hatagira umunyarwanda ububona akabasha kubuvumbura. Ni ukuvuga ngo ibikorwa byose bijyanye n'ubushakashatsi byabaga bihagarikiwe n'Ababiligi, Abanyarwanda bakaba ba mendevure, ba nyakabyizi babafasha guteza imbere ibyo bashaka. Ni ukuvuga ngo rero muri make
nicyo gituma na n'ubu ubuhinzi n'ubworozi mu Rwanda aribwo tugitangira kuvuga nk'aho aribwo turimo kubwiga, kuko ntibigeze baburekura ngo babwigishe abanyarwanda babaho ubumenyi busesuye babashe kujya babwikorera. Reka tuvuge no ku ndimi. U Rwanda rwigishije mu Gifaransa, ariko se mu by'ukuri abakizi ni bande? Ntabwo bigeze bakiduha. Batwigishaga ibintu byo gusuhuzanya cyangwa kwisabira ibiryo, ariko ubundi ururimi rwimbitse rw'Igifaransa kugira ngo turwige turumenye byari bigoranye, kuko ntibigeze baturekurira byose. Icyo nicyo kibazo Ababiligi bagiranye n'Abanyarwanda, nubwo bavugaga ngo baje kuduteza imbere, ariko byose babiduhaga igice, ku buryo na purusa nyinshi baduhaga ntabwo zirenze 12 zijyanye n'ibyo bagombaga guha u Rwanda. Mu kintu cyitwa ubuhinzi n'ubworozi bazanye imbuto nshya n'amatungo mashya, umunyarwanda ushoboye kwirwanaho korora agatera imbere, ariko ikintu cyitwa uburezi bwo bareshuwe 100%, kuko uburezi bwo mu Rwanda babushubije hasi mu rwego ruhanitse. Amadini keza abana batuzaniye ahubwo ryarushijeho gusubiza rudubi imyumvire y'uko abanyarwanda bumvaga Imana mu Rwanda, uburyo bayitekerezaga nk'uburyo bwiza bwo kubaho, ahubwo bayituzanira Imana kirimbuzi, ari Imana y'igisambo idakunda abayo, ahubwo igomba kuguha ari uko nawe uyihaye. Muri make nibyo navugaga mu bijyanye n'imiterere y'ibyo Ababiligi bakoze mu Rwanda. Icyo nakwemera kigaragara ni ubuhinzi n'ubworozi bwo batuzaniye imbuto nshya, ariko uburezi bwagiye hasi kuruta ibindi byose bibaho. Imibereho n'imibanire iracecekeshwa, umutekano urabura, abaturage babura amajyo mu rwego ruhanitse. Ububanyi n'amahanga bwo ntabwo bwari bukivugwa. Muri make niyo miterere y'ibyo Ababiligi bakoze mu Rwanda. Uramponda sinoga. Collège Christ Roi, ishuri ryisumbuye ry'i Nyanza, groupe scolaire officiel y'Ubutare, reka mperaho. Byo ntabwo ari umusaruro w'ibyo bubatse mu Rwanda, ariko icyo reka tubanze turebe. Ubundi umuntu avuga umusaruro, ese u Rwanda rwari rufite amashuri 2 yonyine yari amaze iki? Nayo yagiyeho kubera impamvu. Urugero, ririya ry'indatwa ryashinzwe kugira ngo ryigishirizwemo abazaba bakarani b'abategetsi. Urabyumva? Ariko twabyungukiyemo. Yes, reka mvuge ko twabyungukiyemo. Ririya rya Kristo rwaryo rishingwa ryashinzwe kubera ko hariya ryashinzwe bahirukanye umwami Musinga. Buri hariya ishuri riri hariya mu Gakenyeri, ndetse na kiriya kivumu uzahabona kiri imbere ya kiliziya, niho umwami Musinga yari atuye, aho bitaga mu Gakenyeri. Bamaje kuhamwirukana bahubaka ishuri na kiliziya bahita ngo ni Kristo Roi. Uko ngo umwami w'u Rwanda yasimbuwe na Yezu Kristo, umwami w'Abayahudi, umwami w'ijuru n'isi niko babyitaga. Hanyuma bamuzana gutyo, muri make ko ari ukumwihimuraho bamwereka yuko bamurushije power. Nuko ngo rero ntabwo ibyo byose byakozwe ku neza y'Abanyarwanda, byakozwe kubera umugambi w'igihe kirekire. Bari batangiye gushinga imfatiro zizatuma bakoloniza u Rwanda bakarukanda koko mu rwego ruhanitse. Kuko ushibye ayo mashuri, icyambere cyo abantu bigaga muri indatwa bigaga mbere na mbere imashini, bandikisha imashini za typing machine, ndumva muzizi za kera bitaga zakoreshwaga intoki. Icyo ni icyambere. Ikindi bigishwaga muri ibyo bihe, bigishwaga indimi kugira ngo bazabe basemuzi b'abazungu. Icya gatatu bigishwagamo ibintu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi kugira ngo bazabe abagoronome bahinga mu mirima y'abazungu hanini, kuko baragiye bakaba imirima y'Abanyarwanda bahingamo ibyayi, bahingamo ikawa, bahingamo ibireti, hose barahazenguruka, kuko imirima myinshi yereragamo ibyo bintu yose yabaga yarifatiwe n'abakoloni b'Ababiligi ndetse na bene wabo babaga barazanye. Ku buryo byose wabonaga n'ibyo bakoze ibyo ngibyo uvuga, ntabwo babikoze ku neza y'abaturage, babikoze kubera inyungu zabo bashakaga gushinga muri aka karere u Rwanda rwo ruherereyemo. Ishuri ryo ku Ntwari wavuze bahaye abayisilamu riracyafite agasegisegi, riracyariho? Ryaba riri hehe? Haba hari iki? Oya, ishuri ryitwa Intwari rirahari kugeza ubu ngubu, ryatangiye ari ishuri ribanza. Rudahigwa ariha abayisilamu nk'impano
kuko mu by'ukuri hariya nta shuri ribanza ryari rihari, kandi abasilamu bo nta n'ishuri bagiraga muri uru Rwanda, mu gihe abandi bo abaprotestani, abakatolika n'abadivantisite ndetse n'abapantekote bo bagiraga amashuri, bagiraga hafi y'aho babaga barashinze za misiyoni. Iryo shuri kugeza ubu riri mu murenge wa Rwezamenyo, hari Nyamirambo, hariya hafi ya sitasiyo ya polisi ya Nyamirambo niho riri, ndetse ubu ryabaye groupe scolaire kuko ryigisha harimo n'uburezi bw'ibanze by'imyaka 12. Iryo ni ryo shuri rya mbere ryubatswe n'ikigega cya Mutara cyari cyarashinzwe na Rudahigwa mu rwego rwo guteza imbere uburezi mu Rwanda abakoloni b'Ababiligi bari barirengagije. Wavuze yuko gukata imbibi byatwaye 5/6 by'ibyari ubutaka bw'u Rwanda. Harya wavuze yuko utwibukije tubwiye yuko muri uko gukata izo mbibi Ubudage bwari buri muri icyo gikorwa, kuko urabona, reka tubanze dusubize amaso inyuma mu mateka y'u Rwanda. Uru Rwanda ruhangwa rwari rugizwe n'ibihugu 29 biri ku buso bwa kilometero kare 168,802. Ibyo byose habayeho amasezerano y'ihuzabihugu, wenda tuzayiga rimwe na Gihanga, kugeza ubwo bihuje nubwo byagoranye hakabaho ibitero byo kwagura igihugu no kugurwanya abagomeramurage, birangira indunduro y'ingoma ya Rwabugiri mu 1895 u Rwanda rubaye igihugu kimwe, bwa buso bw'ibihugu 29 mu gihugu kimwe cyitwa Rwanda. Abadage binjiye mu Rwanda nibwo batsitsuranye n'Ababiligi bakorana inama, kuko ntabwo Ababiligi n'Abadage bigeze bumvikana muri aka karere. Mbega ibyo bari bafite iwabo nibyo binjiranye inama, bakorana inama. Noneho rero batireka dukore tureme imipaka idutandukanya, twe kuzahora turyana. Nibwo rero inama yabereye mu Bubiligi yagennye yuko imipaka y'u Rwanda igomba gushyirwaho. Imipaka yahereye mu 1910 isoza mu 1912, birangira 5/6 by'ubutaka bwari mu Rwanda bwigira mu bihugu by'abaturanyi. Urugero, mu Rwanda muri Kivu y'Epfo hariho kilometero kare 69,000, mu gihe Kivu ya ruguru hari 55,000. Muri Uganda hari ibihumbi bigera muri 17. Umva ko ubwo butaka batwaye u Rwanda nibwo butwara 5/6 byari ubutaka bw'u Rwanda, kugeza ubu dusigaranye 1/6 cy'ibihumbi 26,338 nguko bashegesha u Rwanda. Kuki se Ubudage bwemeye ko batwara ubwo butaka bwose kandi ari bo bari bakolonije u Rwanda? Bari bafite intege nke, hari izindi nyungu? Kuki harimo icyo ngaho? Ubundi Abadage uko bigaragara, amateka yo kwinjira mu ikoloniza rya Afurika bari abanyamahoro badashaka igundagurana n'amakimbirane adahoraho. Ngira ngo nsubiye inyuma, umwami w'Ububiligi nako w'Ubudage witwaga Bismarck niwe anatumije inama y'ubukoloni bwa Afurika, kuko mbere hose barazaga bagasahuranwa, ariko arebye asanga ko kaduruvayo n'intugunda bari mu kurema muri Afurika ntabwo ari ibintu byagira icyo bibagezaho. Nibwo yakoranije inama igoranye, baragundagurana kugeza ubwo bemeranyije kugabana Afurika. Abadage rero baravuze bati, uko biri kose twebwe turashaka ubutaka butoya buzadufasha kubukurikirana, kubumanaginga, tukabasha kubuteza imbere, bene bwo bakazabona iterambere, tukagenda tugize icyo tubasigiye. Ni muri ubwo buryo rero bararebye ubutaka bw'u Rwanda dufite ubu, barebye Burundi, bareba na Tanzania, batubwo ngubwo buraduhagije ntacyo budutwaye, cyane cyane ko burya Burundi nako Ububiligi bwari bufite igihugu kimwe cya Kongo cyonyine, mu gihe Tanzania yari ifite Burundi, u Rwanda na Tanzania, nako Ubudage bwari bufite Burundi, u Rwanda na Tanzania. Kongo yonyine niyo yari ifite Ububiligi. Barangije baravuga bati, ntacyo mutwara iki gice, natwe tuzatwara iki ngiki, kuko Abadage babonaga yuko ntacyo bibatwaye. Mu by'ukuri icyo bigaragaza ko Abadage bari abanyamahoro batashakaga igundagurana, kandi bo imigambi bari bafite yo guteza imbere ibihugu bakolonije barangiza bakasubira iwabo. Mu gihe Ababiligi bo bitewe na misiyo bari barahawe
na Leopold wa kabiri bo bari baraje Kongo barayigize akarima kabo, kuko guhera mu 1885 Kongo ubundi yabanje kuba akarima k'umwami w'Ububirigi, ibintu byose birimo imbaho, amabuye y'agaciro ari we babishyira. Nyuma yaho irahinduka ibu bukoroni nyirizina bw'Ababirigi nk'igihugu. Urumva ko bo icyo bari bagamije ni ukuza gushinga imizi muri Afurika, Kongo ikaba nk'intara y'Ububirigi buba muri Afurika. Urumva rero imyumvire y'Ababirigi mu Rwanda muri Kongo yari itandukanye n'iy'Abadage muri aka karere bari baherereyemo. Muri make bari banyuzwe n'ubutaka bari bahawe, ku buryo bari batari gukomeza guhizana n'Ababirigi bashakaga Kongo y'Iburasirazuba ari rwo rwari u Rwanda rw'Uburengerazuba, ubutaka bwabo barabubaharira. Hari aho wagize uti mu 1924 abakoroni b'Ababirigi baciye ibikorwa cyangwa se baciye itorero ry'igihugu mu Rwanda. Ubundi itorero ry'igihugu ryaje mu Rwanda ryari? Ubundi itorero ry'igihugu ryahanzwe ahasaga mu 1900 nako mu 1124 hafi aho ngaho, rihangwa n'umwami w'u Rwanda wahanze u Rwanda witwaga Gihanga. Ahanga iryo shuri icyo yaragamije nuko ubumenyi twibukiranye mu mateka y'u Rwanda. U Rwanda rwari ibihugu 29, ariko muri ibyo bihugu 29 Gasabo niyo yahanzwe nyuma y'ibindi bihugu. Gihanga kimara guhanga u Rwanda yarazengurutse abarebye ubumenyi n'ubuhanga ibindi bihugu byahanzwe imbere yafite. Amaze guhanga Gasabo, Gasabo yazengurutse ibindi bihugu byahanzwe imbere ye kugira ngo arebe ubumenyi bafite, agenda bunakireyo buzamubashishe guteza imbere igihugu hanze vuba, nacyo gitumbagire mu gihe ibindi byari bimaze imyaka isaga 700 biriho. Ubwo bumenyi yaragiye atoragura muri ibyo bihugu, nibwo yaje ashyira i Gasabo aremamo ishuri kugira ngo umwana w'i Gasabo wese, umwana w'u Rwanda azabashe kugira ubumenyi atari gukomeza kujya kubuhaha mu bihugu bizengurutse. Ni ukuvuga ngo u Rwanda icyo gihe byasabaga yuko rujya gushaka ibikoresho by'ubucuzi mu Budaha n'Ubwishaza za Karongi na Rutsiro, cyangwa se mu Bwanacyambwe cyangwa ahandi hose, kujya gushaka abavubyi bavubira u Rwanda hariya mu Bunyambiriri muri za Nyamagabe no mu Bukunzi n'Ubusozo, Nyamasheke na Rusizi. Aravuga ati rero byaba byiza nuko ibyo bazi naza n'abatekinisiye bo muri ibyo bihugu bakabyigisha Abanyagasabo bakazabimenya ntibazajye kubihaha ahandi. Ubwo nibwo buryo yashyizeho ishuri ry'u Rwanda ryitwaga itorero. Uko imyaka yagendaga ishira indi gataha, uko u Rwanda rwagendaga rwunguka ibindi bintu bishya, byaba ibyo ruhanze cyangwa se ibyo rukuye mu mahanga, barazaga bakabishyira mu itorero, rikaba ibintu byigishwa Abanyarwanda bakabimenya. Harimo ubuvuzi gakondo, harimo ubuvubyi, harimo ububaji, harimo ubuhinzi n'ubworozi, bahigishirizaga igisirikare cyangwa imikino njyarugamba, harimo ububoshyi bw'imyuga y'igitsina gore. Muri make niho higirwaga ubuzima bw'igihugu, haba mu mibereho n'imibanire, haba imirimo bakoraga cyangwa se politike y'uburere mboneragihugu. Muri make icyo nicyo gihe itorero ry'igihugu ryashinzwe. Urumva ko barishenye rimaze imyaka isaga 900 ririho. Ubundi rero duhora tuguhata ibibazo, ariko turakwemera. Urakoze cyane. Wigize kutubwira iby'ibyo bihugu 29, bivuze ko ubwo 28 nibyo byari bikikije u Rwanda uko byagiye bihangwa bikura haguka. Gihanga muri icyo gihe cy'igihumbi n'ijana na 20 na kangahe na kane, hari ibyo wibuka wenda uvuga uti mu gihugu cy'Ubwishaza yahakopeye wenda gutera insina n'urugero, icyo yazanye kikajya mu itorero ry'igihugu muri Gasabo, hari icyo wibuka uvuga uti iki yagikuye aha gitakiba applique? Ibyo nabivuga, ariko twaba tugiye kuvanga topic, kuko ngira ngo iyo tape ntiturayigeraho, ariko ndabona ndayikomozaho. Icyambere amateka y'ibihugu byagize u Rwanda ntabwo turayiga ngo tuyarebeho, nuko Gihanga yahanze u Rwanda. Ariko hari bimwe nshobora kuguhamo by'ibanze wenda Gasabo yaba yaranakiriye ahandi, cyangwa reka twoyayo wa mugani tuzabiha ingingo kuko ubwabyo ni ikiganiro gikomeye kandi cyatwara umwanya, kandi buryo biciyemo ibice kubyumva biragorana utabihereye mu muzi. Gusa
u Rwanda rwagize ibyo ruhanganwa nabyo, rugira n'ibyo ruhaha mu mahanga yararuzengurutse, aribyo byabashije kurema itorero ry'igihugu riba ishuri nsakazabumenyi ry'abana b'u Rwanda. Mu 1926 batubwiye ko abakoloni b'Ababiligi bakuyeho ingabo z'u Rwanda, ingabo z'umwami, bahanga izindi baziremera umutwe bawita Indugaruga. Twibutse abakunda ibiganiro byacu ko ikiganiro ku mitwe 170 nibyo imitwe y'ingabo 170 yatwaye cyangwa se yayoboye yarwaniriye u Rwanda mu myaka kuva mu 1991 kugeza muri uyu mwaka turimo. Icyo kiganiro cyaratambutse, wagishaka ku Ntsinzi TV. Tunibutse abakunda ibiganiro byacu, niba koko ubona ibyo dukora ubikunze, ujye ukanda ijambo subscribe, ube winjiye mu muryango mugari wacu, umuryango mugari w'abakunda ibiganiro byacu, ukande n'ijambo kunzogera igaragaza notification. Ibyo nabyo bituma ubona ibiganiro dushyizeho umunsi ku wundi, ubona bigusanze kuri telefone yawe. Reka tugere ku kindi kibazo gisa nkaho ari icy'amatsiko. Hari aho wageze uvuga uburyo Ababiligi bashatse kurema cyangwa se baremye amacakubiri, bahitamwo kongera kugarura bimika cyane icyitwa ubuhutu, ubutwa n'ubututsi, ariko babihindurira inyito, babijyana mu nyungu zabo. Babibwiwe n'iki ko ubuhutu, ubutwa n'ubututsi byahozeho? Kuki babigaruye? Cyangwa se ikibazo reka nkigirenya, imiryango y'Abanyarwanda 26 cyangwa se y'amoko akomoka ku bicumbi bitatu, Abanyiginya, Abasinga n'Abazigaba, byari bifite izihe mbaraga Ababiligi bajya kugira ngo babisimbuze cyangwa babicubije bagarure ubuhutu, ubutwa n'ubututsi? Ibyo byiciro 26 byari bimeze bite? Byari bifite izihe mbaraga? Urakoze cyane, ngushimiye kuri n'umunyeshuri mwiza kuko icyo kikibuka. Ariko nk'uko twabiganiriye, ubuhutu, ubutwa n'ubututsi byashyizweho n'umwami witwaga Cyilima Rugwe, ariko agamije gushaka ibintu bitatu. Icya mbere, yari agamije gushaka abantu bamufasha kumva politike y'igihugu igezweho y'igaba bitero byigarurira amahanga. Ntagenda ari nkene nk'uko Sebwimba yaguye mu Gisaka agatera igisaka ari wenyine kugeza ubwo aguyemo. Ni ukuvuga ngo icya mbere cyo cyari abantu opinion, abavuga rikijyana wumva politike y'igihugu. Urumva yuko ubuhutu, ubutwa n'ubututsi byatorezwagamo icyo kintu. Ikindi cya kabiri, ibyo byiciro byagiyeho mu rwego rwo kugira ngo igihugu kibone abantu bakimenera amaraso, bagomba gutozwa bakamenya politike y'ibyo barwanira, noneho bakabona bitabira igisirikare. Icya gatatu, u Rwanda muri icyo gihe rwari rutangiye kwigarura ibindi bihugu, rwigaruye uburiza, baravuga bati dukeneye noneho n'abazayobora u Rwanda mu turere dutandukanye u Rwanda ruzagenda rwigarurira. Niyo mpamvu rero hagomba kubaho politike yo kugira ngo abantu batoranywe, noneho baboneke nk'abantu bashobora kuyobora u Rwanda, ariko bazi umushinga wo kubaka u Rwanda, bazi neza icyo u Rwanda rubashakaho, bazi politike y'igaba bitero ryigarurira amahanga, ndetse bemera yuko u Rwanda bashobora kurumenera amaraso. Ikindi byagiriyeho bwari uburyo bwo guteza imbere ikintu gikomeye mu mateka y'u Rwanda cyagombaga kugenda mu mushinga wo kubaka u Rwanda, cyitwa inka. Inka yagize, ntabwo yabaye itungo gusa, itungo ritworora, yabaye n'igikoresho cya politike y'ububanyi n'amahanga ndetse n'ibitero byigarurira amahanga. Ibyo bituma noneho rero umwami Rugwe avuga ati nkeneye n'abantu bashobora kumfasha guteza imbere ubworozi bw'inka, kugira ngo uyu mushinga wo kubaka u Rwanda uzabone ibiwugendaho. Muri make rero urumva yuko ubuhutu, ubutwa n'ubututsi cyari urubuga rushakirwamo ibisubizo by'u Rwanda muri politike, ububanyi n'amahanga, imibereho n'imibanire ndetse n'igisirikare. Noneho rero Ababiligi bo baje, iyo filozofi barayihinduye, bahita babyita ngo ni ubwoko Abanyarwanda bahuriramo, tuzajya tuboneramo nk'uko babo bari bameze, bafite Abawaro n'Abafurama. Icyababaje ni kimwe, ni uko babifatiye muri ibyo bice by'ubutunzi bw'inka gusa, mu gihe
ubundi bafata ubututwa n'ubututsi bafatiye ku bintu bibiri, ubutunzi bw'inka ndetse n'indeshyo. Muri make batuzaniye uburebure butamanura imvura n'amazuru avamo ibimyira, mu gihe ubututsi bwari bushingiye ku kumva politike y'igihugu no kuyishyira mu bikorwa, gutanga ibintu bizagenda ku mushinga wo kubaka u Rwanda ndetse no kurumenera amaraso. Umva rero ntaho byari bihuriye, indangagaciro zarangaga ubututwa n'ubututsi kuva bwashyirwaho nibwo Ababiligi baje gusenya, babuzaniramo ibintu byo insenyagaciro yo guhangana no kugaragaza ubusumbane bw'amoko mu Rwanda. Nta kindi bafatiyeho n'icyo ngicyo. Mu mvugo wakoresheje uyu munsi bigaragara ko aho bagiye babigaruye ngite kubigaruye cyangwa se kongera kubizura babishyira no mu yindi sura, imvugo wakoresheje uyu munsi yerekana ko basaga nk'ababigaruye cyangwa babyimakaje nk'aho byari byarakendereye. Oya, ntabwo ari uko byari byarakendereye, byari bihari. Ariko impamvu byakendereye muri 1932 urumva guhera mu 1900 Abadage binjira mu Rwanda kugeza 1932 urumva Abanyarwanda bari barabuze amajyo, barabajunguje. Ibintu byose byubakiragwaho igihugu byari bimaje kugenda bisenyuka. Ngira ngo uwitwa Muruteha ageze mu Rwanda, ngira ngo naguhaye ibice by'ibyo bashenye. Bakuyeho ikezamana, bakuraho ubwiru, bakuraho itorero ry'igihugu, umwami wamwambura ububasha, ntiyongera kugira ijambo, bakuraho umuganura, byose barabisenya. Umva ko inkingi za mwamba zikomeza igihugu nizo babashije gusenya mbere. Umva ko n'ubundi politike yishingiye ku bututwa n'ubututsi yari amaje nayo kugira gute gusenyuka, ku buryo babizanye. Ndetse nkeka n'abakuru muri bo bari inkingi zishyigikiye zari ziza amateka y'ibyo bintu bari bamaje no gushira. Ni nayo mpamvu uriya mu mateka y'u Rwanda baca umugani ngo agasozi katagira mukuru cyane ishyano regwa rikaharara. Kuko nk'ubu reka ngoye nk'urugero, ariko reka twihereho. Mu Rwanda hashize imyaka 26 jenoside ihagaritswe. Uburamutse ubajije umwana ufite imyaka 26 wavutse jenoside iba cyangwa se igahagaritswe, kugira ngo uzamubaze amateka ya mbere, umubaze n'isobanura mpamvu y'ibintu ntabyo yaguha, bitewe nuko abatoya nibo muri make atabitojwe ngo abimenye we ntiyabisobanukirwa. Nuko ngo rero bitewe nuko ishuri nshengezamatwara ry'u Rwanda ryigishirizwamo iryo ryose ryari ryarasenyutse mu 1924, barisimbuza agatigisimu, nta naho Abanyarwanda bahuriraga kugira ngo babashe kwigishwa politike y'ahahise yubatse u Rwanda. Urumva rero mu by'ukuri nk'uko wabivuze, ubututwa n'ubututsi nka politike yashyizweho na Cyilima Rugwe byari bimaje gusenyuka, ahubwo bisigaye ari iki, ari izina gusa, bizwi gutyo nguriya yari umututsi, nguriya yabarirwaga mu Bahutu, nguriya no mu Batwa. Noneho rero Ababiligi baravuga bati tubonye agashya, abariko baheraho noneho bahanga icyo bitagiranga muntu, iranga amoko y'Abanyarwanda, bayahuza n'ayiwabo y'Abawaro n'Abafurama, bari mu cyo bita ubututwa n'ubututsi nk'ubwoko Abanyarwanda babumbiyemo. Imiryango migari 26 isenyuka ubwo ngubwo, kandi yose yabagamo Abahutu, Abatwa n'Abatutsi. Kuko ubuhutu n'ubututsi ni ikintu umuntu aharanira, ntabwo ari ikintu umuntu avukana. Umuntu aharanira kuba umugabo, ibyo nibyo tuvuga by'ubututsi. Umuntu aharanira kubaho nk'umuntu uciriritse, ibyo bitaga ubuhutu. Umuntu ashobora no guharanira kuba imbwa kandi akabayo, akaba nyuma y'abandi bose, nk'uko Abatwa nabo bari baranze kugendana n'iterambere ry'igihugu ngo bijandika mu mushinga wo kubaka u Rwanda, bakurizamo kwitwa Abatwa, aribyo bivuga insuzugurwa, cyangwa abantu basigaye mu iterambere abandi bagezeho basigaye inyuma ry'igaba n'igabana ry'inka cyangwa se rya politike y'igihugu y'igaba bitero. Hari aho watubwiye ko muri bamaze gukuraho cyangwa se muri 59 imiryango y'Abatutsi myinshi ihunze, hari muri Repubulika ya mbere, ariko nta nubwo tuyita Repubulika, yitwa inzibacyuho iyo kwa Mbonyumutwa. Yari inzibacyuho. Iyi nzibacyuho ntabwo ni inzibacyuho, ari nk'agateganyo, ahubwo ari agateganyo y'agateganyo. Niho watubwiye muri iyo Repubulika bafashemo imyanya muri guverinoma. Muri babandi 12 batubwiye ko guverinoma igizwe n'abantu 24 n'umunani.
28. 28 ntibeshyeho gato, ariko uko biri kose niba atari 28 ni 24, ariko kimwe cya kabiri babaga ari abanyarwanda, ikindi cya kabiri ari ababirigi. Hari umubirigi cyangwa ababirigi baba baramamaye bazwi babayemo, ukavuga uti uyu nguyu yarashinzwe uburezi, yarashinzwe ikoranabuhanga cyangwa ubuhinzi n'ubworozi, ku buryo yaba ari nka titre izwi? Abo ngabo ntabwo nabibuka neza amazina yabo kuko menshi yanditse mu mpine, ariko buriya icyo wagishyira mu rutonde rw'ibibazo dushobora kuzasubiza umunsi twatangiye gusubiza ibibazo by'abadukurikira ku rubuga, kugira ngo nzaze kubaha itonde ry'ababirigi babaye muri guverinoma y'u Rwanda ya mbere u Rwanda rubayeho. Ibyo rwose nzaribaha kuko rirahari, kuko akenshi niyo uyasanze yanditse mu mpine, ariko nzagerageza uko nshoboye nsake indambure y'ayo mazina yabo kugira ngo mbabahe uko bimeze. Uko bigaragara wasangaga minisitiri w'ikigo iki ari umunyarwanda, wa minisiteri ni ari umunyarwanda, ugasanga umunyamabanga wa leta ari umubirigi. Muri make n'ubwo byabaga biteye mu miterere ya guverinoma ya mbere yo kubwambonye umutwe. Turacyari mu ngaruka y'ubukoroni bw'ababirigi. Hari icyo wise guhinga shiku, wavuze shiku bambi. Shiku cyari iki? Shiku yari imirimo y'agahato. Iyo bavuze imirimo y'agahato ni ibintu bakoraga, yari ishinzwe guhinga igihingwa gishya bakagihinga ku ngufu. Urabona kuko hari ibyo abanyarwanda batari bamenyereye, urabona nk'ikawa kuyitera ku ngufu, nk'imyumbati bakabitera ku ngufu, nk'icyayi ku ngufu, ibyo nibyo bitaga za shiku. Kuko babikoraga babakubita n'imibyizi pe ku buryo bavuga bati ibintu mugomba kubihinga, ariko nanone wareba mu ruhande rumwe ugasanga bya shiku yaragize umumaro, kuko yatuma n'ibyo bihingwa iyo byeraga ntabwo abazungu babitwaraga, ahubwo abaturage barabyikenuzaga kuko byabafashaga kurwanya inzara y'ibihingwa bishya batari bamenyereye. Ikindi cya kabiri cyatonze abanyarwanda nicyo bitaga umugogoro. Iryo jambo abantu bakunda kurivuga ngo unkizeho umugogoro, ngo bankizeho umugogoro, ariko benshi ntabwo bazi icyo ari cyo. Ubundi umugogoro ni inka umuturage yagomba kororera umuzungu cyangwa se umumisiyoneri kugira ngo izajye imukamirwa n'ibinarimba azayirya inyama. Iyo niyo bitaga umugogoro. Yasangaga inanutse yishwe n'inzara, ubwo ibiboko ukabirya. Yabikamwa litiro 5, yaza agasanga yakamwe 2, izindi 3 ukavuga aho zazimiriye. Iyo niyo bitaga rero umugogoro. Inka y'umugogoro yatangwaga n'abakoloni cyangwa se abamisiyoneri b'abapadiri cyane cyane abakatolika. Icyo nicyo abantu rero bitaga umugogoro. Urumva ko imirimo y'agahato mu gihe cy'ubukoloni wenda nayo tuzayisubiramo neza, ariko habagamo icyo bitaga umugogoro, habagamo za shiku, habagamo imirimo icyo bitaga ikawa, habagamo icyo bitaga uburetwa. Ibintu nk'ibyo n'ubuhake kuko bwageze aho buhindura isura, butandukana n'ubwo twari tuzi mu Rwanda rwo hambere bwo gusezerana icyo uzahakirwa, igihe cyagera bakakigugataha cyangwa se ukazahamaho ukazazungurwa n'umwana wawe. Muri kiliziya uvuze Musenyeri Classe. Classe yari umubirigi? Oya, burya benshi mu Rwanda, abapadiri benshi twagize muri uru Rwanda ni Abafaransa. Kereka Perode wenyine w'Umusuwisi, ariko abandi bose abitwa ba Musenyeri Hiriti wazanye Katolika mu Rwanda, abitwa ba Padiri Burari, abitwa ba Anselme b'Abafurere. Burya imiterere y'intuza y'idini Gatolika mu bihugu by'Uburayi, hari ibihugu byavagamo abafureri, hakamo n'ibihugu byavagamo abapadiri. Buri igihugu cy'Ubufaransa nicyo gihugu cya mbere gikomeye mu mateka y'Uburayi cyabayemo abapadiri benshi baje muri Afurika. Noneho igihugu cy'Ubudage kikagira umwihariko wo kugira abafurere benshi. Nuvuga ngo rero mu Rwanda abafurere benshi bahabaye babaga ari Abadage, noneho abapadiri benshi babaga ari Abafaransa. Ni nayo mpamvu ubona ibikorwa byinshi byakozwe mu Rwanda ibyakozwe n'abafureri bitandukanye n'ibyakozwe n'abapadiri. Iby'abafureri birakomeye cyane kuruta ibyakozwe n'abapadiri muri ibi bihe, kuko
ni nayo mpamvu burya byageze no kubaho aba bapadiri b'abafaransa babaga mu burasirazuba zazaza baza kugambana n'abanyagisaka bashaka yuko igisaka cyigenga kikaba igihugu kwacyo. Icyo gihe umwami Musinga bagambana n'abadage barabarwanya cyane barabatsinda, hahita hanaza n'iteka rivuga yuko abapadiri bose b'abamisiyoneri b'abafaransa bari ku mupaka yose bagomba kuvamo bakaza mu Rwanda rwo hagati. Muri make abapadiri bose bayoboye mu Rwanda hafi ya bose uretse André Perode niwe nzi, abandi bose bari abafaransa, barimo Musenyeri Hiriti, barimo Joseph Brard, barimo Leopold Classe. Abo nibo mbasha kumenya bari abafaransa. Reka dusoreze ku ncamake y'ikiganiro cya none n'isomo ry'umunsi. Sanzabera umubirigi mu Rwanda hina. Muri make kubihina nta cyiza nko kumenya uko abanyarwanda bakoronijwe n'abanyamahanga, ariko mu by'ukuri nta gakiza twigeze kutubona ku bakoroni b'ababirigi. Twari twizeye yuko baza gukoroniza u Rwanda bakaza kuruha umurongo nyawo w'umusirimuko, ukaba igihugu cyigenga ariko gifite ibyiza by'ikoranabuhanga n'umusirimuko isi yarigezeho. Ariko ikibabaje kiruta ikindi ni uko baje kutubamo amacakubiri ashingiye ku turere ndetse n'amoko, bituma biberemo ikintu kirekire by'igihe kirekire u Rwanda kugeza ubwo abantu batemanye, abanyarwanda basubiranamo, umwana yica nyina, umubyeyi yica umwana, umuntu yica umuvandimwe we. Nk'uko nabivuze, ikintu cyahazahariye cyane mu Rwanda ni ikijyanye na politike y'iyobora-gihugu ndetse n'uburezi, ariko ntabwo twabura gushima bimwe bahakoze nk'ibintu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi byatumye u Rwanda rubasha gutera imbere, ndetse n'urufatiro dufite mu byinshi dufite nk'icyayi, ibintu by'ikawa, ibintu by'ibireti, inkoko, inkwavu n'ingurube. Ibyo byose nibo babizanye muri uru Rwanda, ibindi bigenda biza gahoro gahoro ariko dufite urufatiro. Ariko mu by'ukuri icyo nasozerezaho ni iki ngiki, nta mwana usya aravoma. Mu ruhande rumwe ntabwo narenganya ababirigi kuko bari abana, nta nararibonye bari bafite bagombaga guha u Rwanda kuko baje gukoroniza u Rwanda rumaze imyaka 825, mu gihe uburigi bwo bwari maze imyaka 86 ruriho. Ni umwana w'igitambambuga waviyoye umukecuru. Niyo mahano twakomeje guhura nayo, niyo ngorabahizi twakomeje guhura nayo kugeza ubwo u Rwanda ruhuye na jenoside yakorewe Abatutsi, igahagarikwa n'ingabo za RPF Inkotanyi zirangajwe imbere na Perezida Paul Kagame. U Rwanda rwongera gusubirana ubuzima, umushinga wo kubwubaka wongera kugira ishyikizo. Ngayo nguko rero muhorane ishya n'ihirwe, Imana y'u Rwanda ihorane namwe, muhorane u Rwanda rw'abanyarwanda, murakagira igihugu twese tuganjemo, nta mukoroni ukirimo, nta mpatsi ibihugu, nta muntu ukituvugiramo, ahubwo twigenera ibitugenga, tukubaka igihugu cyiza cyuje ubukungu nzira gihombo. Murakoze, murakarama.